ndabyemerewe narashatse wowe uri kubigura ko nta fiance watweretse ko nta gahunda ufite kutakikiye uri kubigura kubera iyi nabwo ko hawe ya accident bikangombwa ko mbikenera yego Hey, na ubwenge yarareba. Accident cyagiye kwigisha no muri pharmacy kwabaho n'ivyo binini. Oya. Kandi yari accident. Accident cyaga kuvuga no kumbwira ko byabaye ngombwa ko ndyamara n'umuntu tutikiye. Nyine nange nizo. Soko ari byo ryo nshaka kwinda. Inde baba warakwigishije ko nyuma yo gukora ivyo bintu kutagishije minama mama wari ndavugiye ko ivyo binini bihari. Ubutase. Akujya nzamuzanirinda. Akujya nzamuzanirinda mu rugo. Erega. Umwana n'ubundi ngiye no mu ngwende twabikoranye ntago twabipanze ntari ntago wende byabaye ngo bakora amaraso y'ubutoya ya dushutse. None turabuze rero niba bibaye tugomba kwirinda wenda tubyemere ko wenda byabaye ngiye ndumbye ko natekereza hamako bira binini bidakora ijana ku ijana dutanze offline umwana ari wese ushaka gusambana cyangwa kujyamana n'umuhungu yego nyine ajya ahita yumva ko ntago gutwita gihari hari binini byabugenewe kandi bira binini hari nk'aba uswe arabana afite nka seza bajya kugura bira binini cyo mumbarize none kubera iki twirirwa turumva hirya no ndetse kurya ku bukwe budahiye none kubera iki twirirwa turumva hirya no hino hariya ngo inda zavuyemwo ngo hariya hari nibyo nyine nibyo batangiye kuzana ngo nuza protection zingana kuri azose none Christian hari umwana n'uwo tari bumenyewe ko nibyo binini bibaho Nina nyine niyo mpamvu leta ihorehozaho izirankina mico z'abatesi n'abapetero nicyo zigomba kutwigisha ziri kutwigisha ziri kudukangura ko imibonano muza bitina tukagura ibintu twikingiye twikingiye izo ngaruka zindi za nyuma leta yabiri kutuyobya nta kutuyobya kwa babyeyi badutekereza neza ahubwo mwarakoze babyeyi tuwe tubashimiye aba muzane n'ubundi buryo aba scientifique muvumbura ibi uburyo ushobora kugura ari kliniki mara amezi atatu azabiga umugabo wanjye se icyambere cyo cyangwa ngo hari system bakonga n'abamare ngo gushaka nyine utari isubye ngo bino bisigaye ari ubushake bwawe byagenze bite ngo hari abamare bato gushakira umuti ugasubira uko ari umeze umutesha uko ari umeze oya ibyo byo ni kinyoma kuko wenda ntabwo ari simbizi wenda nawe wamenya niba haraje imiti wa mugani yongera amabuno akaza imiti tugabanyiriza inda tukaba ba minsi akaza imiti hari haje imiti myinshi wa mwe kuki batasha akaza n'ibinini nko nkahita ntukura ugatukura wa mwe kuki batakora wa mwana ibinini bituma usubirana ubusugi ubu ngubu ubuhanga siyansi iri kugenda itera imbere umunsi ku wundi Welcome back to my YouTube channel. Ni Royal TV show. Twagarutse kandi uno munsi ntibisanzwe ntivyoroshe. Reka duhere hehe gabashe. Christe akira umushitsi. Nge ndivuga nawe umwaki. Yoya urivuga unamuhe ni ikazi. Okay, nitwa uza Christe kuri Royal TV show muramenyereye. Tuka nkaba none uyu munsi nari ngenyine ndi kumwe na Letitia iradukunda. Yego. Urabona ko turi kumwe n'umukobwa mwiza murakoze cyane nashake ababwire kwanza nababwire cano yiwe akorera ko kugira ngo abafana ba Royal TV show kwanza babanze banamumenye by'umwihariko bihagije yego dukorera kuri Loud TV FS ni dukora ibiganiro byiza ya turafatanya bikorwa turi inshuti za Royal TV so nibyigiciro ryo kuba twaje mu butumire bwanyu yakoze cyane aha no munsi biraryoshe bisa neza muri cool muraberewe bo sinzi ko nobibabwira hanyuma rero abakunzi ba Royal TV show no munsi ngo twabazaniye iki ni kiganiro nka kwa kundi nyene ubu ho murabona ko ni bidasanzwe ni sex feminine na sex masculine ensemble tugiye gukora ibidasanzwe ubushize se ari sex zi oya kubera ko urumva je urumva ntibaba bari ko barambona ariko we baba bari ko barakubona urumva rero ubu mwakompletanya aho yewe nda bari kuvuga ngo ni feminine gusa eh oya kandi nande ndiko ndavuga ijwi ryanje ririmo ndiba ijwi ryanje ngo riba ririmo riba ririmo ariko ntibaba bambona okay ubu none bari kukubona ubu bari ku niwe wicare hane si ubundi bari kunzi bari rati bisho basaga kumuri je nambaye mask je kuko nundi ndi cameraman okay
Bo hanyuma rero uno munsi ngo tugiye kuganira kuki uno munsi ikintu tugiye kuganira ko aba bakobwa bashiki bacu bagiye guca hijya no hino babice bisha na bisha batubwire ngo eske ibi bintu birakwiye cyane nibikwiye Christian reka nkubaze cyane mere kuri hajya bavuze ngo witwa Letitia mere kuri wowe yego mu mafarmasi yego hari farmasi imwe twatembereye baratubwira ngo imiti igurishwa cyane ikunda kugugwa n'abajene yego baratubwira ngo ni pirire pihaya bye babiterwa n'iki bise ba nta kibazo nawe uravuga n'ese bazikoresha iki nanye rubire ngiye kubaza nene jiwe je nakubagije banze subize wenda kubera yuko tuba tutazi ahanini wenda n'amazina runaka y'imiti runaka wenda umuntu uri kudukurikirana ngo ukiganiro ashobora kwibaza ibyo binini wambwa ni iby'iki bikora iki tumenyereza paracetamol ko arizo umutwe za ibuprofen so ntaro ntago wambwira ibyo bindi ntago nange ubwanye nahita mbimenya wenda dusobanura tubwiye wenda ngo ni ibinini bijyanye n'iki niba ari iby'umutwe cyangwa iby'umunda nibyo bigurishwa cyane ubundi tubone dusubize Kristina wewe ibyo binini ntavyuze ndabizi uyegereze microphone ndabizi urabizi nako ntago mbizi nimba ari byo ariko nabikete ivyuzi bikora iki ni ibyo abadamu bakoresha bagabanya imbyaro yego rero ko ndi sinabadamu babigura rero kuko umudamu wewe yemerewe kuja kwa muganga bakabimuha kuri gusa ariko pourquoi les jeunes mugenda mu mafarmasi akaba ari byo mugura cyane akaba ari byo bibona abakiriya cyane okay warumaje niba bikwiriye cyangwa bidakwiriye yego mbo kuba bikwiriye byo birakwiriye birakwiriye yego bitewe naho igihugu kigeze bitewe na vision y'igihugu runaka birakwiriye pe Christian ivyo bintu birakwiriye kubera iki nako wenda gucuruzwa muri farmasi birakwiye ariko biba bigomba gukoreshwa n'abantu babugenewe nyine yego aribo bantu bashatse rero numva ko byaba byiza kubikoresha gukoresha ku bantu bashatse koresha abantu bashatse leti cyango birakwiye bitewe naho igihugu kigeze naho iterambere rigeze hata parati ntibikwiye leti wo byifatamwe gute urumva nakarorero si wewe cyangwa undi muntu nka uhuriye na papa wawe cyangwa na mama wawe muri farmasi mwese mugiye kugura ivyo binini na papa yambaza impamvu yanyene nabagije leti kuko wewe wavuze ko bitanakwiye okay njye muri yo n'umubyeyi wanjye yego of course nagura bitewe n'ukwerega amagara cyangwa ubuzima ni ikintu kiri expensive kirahenze kandi ikindi fitire yawe nawe ubifite mu ntoki hari igihe bajya hari umugani wo mu kinyarwanda uvuga ngo wishira umurozi akakumara urubyaro onayishira yuko n'ubundi ugasanga ngiye guhishira ngo reka nsohoke kuko mama arimo ugasanga wenda n'iminsi iri kunjyana n'igihe cyo kubikoresha kiri kumbana gito ugasanga n'ubundi bingizeho ingaruka natwise ubwo rero wowe nange nkabigura n'ubundi nawe akabigura yego mama wakubwiye ati ngewe ndikubigura ko mumaze kuba abana batanu ntago nshaka kugira umwe na gatandatu kandi ndabyemerewe narashatse wowe uri kubigura ko nta fiance watweretse ko nta gahunda ufite kutacikiye uri kubigura kubera iki nabwo ko hawe ya accident bikaba ngombwa ko mbikenera yego nabwo ngewe nareba accident se yagiye kwigisha no muri farmasi ko abaho n'ibyo binini oya kandi yari accident nshaka kuvuga ni ukubwira ko byabaye ngombwa ko ndyamana n'umuntu tutikinye so ko ari byo rero nshaka kwinde waba warakwigishije ko nyuma yo gukora ibyo bintu kutagishije minama mama wari nabwiye ko ibyo binini bihari ariko Christe uretse kwijijisha no kwigiza nkana mu mashuri iyo abantu batangiye kubwira P5 P6 baba bari kubigisha muri science bari kubigisha preventions zo kwirinda inda bari kubigisha abana bageze muri puberty ibintu nk'ibyo twagira muri senior 1 turinda turangiza ku bantu bakomeza gukurikirana za science all level byo ni ihame muri biology barabyiga izi nshinge ibiki igihugu rega kiri nibyo mu navuze ngo biterwa na vision y'igihugu igihugu rega nawe urabibonaho kigeze umbyambwira ngo inge kumaradio urunana ntabwo turwumva ntabwo mwumva urunana radio radio zirahari zirabyigisha zirabyigisha rwose iyo ntabwo yaba ari impamvu wahereza umubyeyi nase umubyeyi ari ibyo ngibyo ari kuvuga ngo radio zirabyigisha cyangwa mwarabyize muri secondaire bakubwira ko ari byiza yego ariko arakubwira ngo ibyo bintu ni bibi uzabyirinde uzabikora nyine warashakanye n'umugabo
None wowe uretse no kuba wabikoze gusa urajuje no kugura n'ibyo binini urumva ariko se nta kibazo kibirimo ahubwo akagombye kuba nshimira uko nzi ubwenge ati kubera iki ubutase akujya nzamuzanira inda mu rugo umwana n'ubu nge n'uwo mungu wenda twabikoranye ntago twabipanze ntari ntago wenda byabaye ngo bakora amaraso y'ubutoya yadushutse none turabuze rero niba bibaye tugomba kwirinda wenda tubyemere ko wenda byabaye ngiye ndumbye kunatekereza hama ko bira binini bidakora ijana ku ijana hari risk yo kuba utwite yego nyine ushobora kubikoresha ariko ugakomeza ugatwite yego ubwiyo ndano ne wayikoze iki wayikoze iki ndera tanumva no nimburi kwanga wenda ukanwa ibyo binini ubutahe inda none yafashe wayikuramo Ariko niko nyine umubye yahita yumva no kwambanga rego utanga impamvu mbo nabuze susko babyemeye tukira aho mbo nkabashiki bacu mutubwire bivuze ngo burero nti mugitinya gusambana ahubwo mutinya gutwara inda gusambana si hari cyuba nyone gutwe gusambana risk ziva mu gusambana nizi ariko reka mugire ngo risk ziva mu gusambana erega nti mpamvu bashizeho zino prevention cyangwa kuno kwirinda nuko bazi ko turi urubyiruko nabo iyo myaka bayinyuzemo badutekereje abayobozi b'igihugu cyacu ahubwo barakoze cyane badutekereje nyine baratekereje babona yuko nabo iyo myaka bayinyuzemo oya nta kuturarura ahubwo nabo babinyuzemo ahubwo bo kubera ko bagiye icyo gihe generation yabo cyari ikintu kimeze nk'icyaha gikomeye ugomba bikaza bamwe kubigiraho ingaruka uzi ko kera twebwe nk'ahantu mu Rwanda umukobwa watwitaga bahitaga bamujugunya uri kumva hazamo ikibazo cya human right nta burenganzira bwa kuba natwisise cyangwa gukora muri government uri nk'umudokteri cyangwa gukora mu zindi nzego za leta ukaba watwisinda udafite umugabo uri nk'umukobwa wewe warabonye makazi bahitaga bakakwirukana uri kumva harimo ikibazo cya human right so baje kudutekerereza rero bavugati rero harimo violence kuba abantu bari kuvutswa amahirwe ngo nuko umukobwa yatwise ugasanga baye gitutsi ariko bavugati rero basi byibuze nibibananira kwifata sibyo muzakoresha uburyo ubu aribwo nyine buri bwose tugenda tubona ni niyo mpamvu batangiye kubyigisha mu bana bato ba primaire 5e primaire 6e primaire kuzamuka kugeza muri tronc commun na rwose ni ibintu baba bari kubigisha n'abakomeza za science barakomeza akabigisha Kristel iyo mpamvu atanze irumvikana atapare oya ntabwo ngiye yumvikana yegereza microphone aribyo ngibyo ndaba ari nko kuvuga dutanze offline umwana ari wese ushaka gusambana cyangwa kujyamana n'umuhungu yego nyine ajya ahita yumva ko ntago gutwita gihari hari binini byabugenewe kandi biriya binini hari nk'aba uzi ko ari abana afite nka seza bajya kugura biriya binini yego byo ndabizi erega kandi wabikuraye kuri twe bakuru babo oya erega uretse kwigirisha nta tegeko ribuza gusambana niri ego komane yaje ni me gusambana n'umuntu nase kagumbire usambanye umwana w'imyaka 16 n'usambanye w'imyaka 16 gute usambanye wo munga ari inkumi zihari zifatika zameze amahe nta nuza ntategeko ribihana ariko societe turimo yego cyangwa uko ntubanye ni cyaha cyane cyane no ku bantu bemera bibiliya cyakorwana ibyo bintu nyine ni cyaha kandi sosiyete turimo akenshi ni y'abakristu cyangwa abamizi ariko kristo uburyo uri kubivuga uri kujya ahubwo turi mu ijuru oya birashoboka ko mwatenguka kujya wumva oke n'imana nayo irabizi ko turi abantu tugira intege nke yego sibyo rero muri izo ntege nke ni niyo mpamvu abantu yiremeye nabo bashyizeho ubwo buryo mu gihe wagize intege nkeya ahubwo kugira ngo twirinde ibindi byaha byakurikiye ntitwihakana abana reka nkubwire ibinini bifite ingaruka nyinshi basi kubera ko mutakoresha kondo nyine ahubwo ni uko bari batanze urugero rwa prevention imwe iyo ngiyo na za prevention nazo zirahari twari bigera wenda niko yahereye aho ngaho kubi rero icyiza niko twakwifata mwakwifata ega tuba tuzabisaziramo ibaze nimba nzashaka ku myaka wenda 25 yego ibaze kubera ku myaka 25 kugeza mpfuye sinzabisaziramo kweri ni ngombwa ngo Kristiana none akaso mutwe. Cyo mumbarize none kubera iki? Twirirwa turumva hirya no hino. Ndetse kurya ku bukwe budahiye. None kubera iki twirirwa turumva hirya no hino hariya ngo inda zavuyemwo ngo hariya. Nibyo nyine nibyo. Nibyo batangiye kuzana ngo nuza protection zingana kuriya zose. None Kristiana. Hari umwana none utari bumenye we ko nibyo binini bibaho.
nyine niyo mapureti horeho zahoza iziranyina mico z'abamutesi na ba Petero nicyo zigomba kutwigisha eziri kutwigisha iziri kudukangura gukora imibonano mpuzabitsina twikingiye twikingiye izo ngaruka zindi za nyuma leta yaba iri kutuyobya nta kutuyobya kwa babyeyi badutekereza neza ahubwo mwarakoze babyeyi tube tubashime aba muzane n'ubundi buryo aba scientifique muvumbura ibi uburyo ushobora kugura ariko ni kimara amezi atatu ahubwo ibyo bintu wa mugani aba scientifique muri gukora ikimwe cyane muri gukora iki mudushakira ikinini tuzajya tubakara urubyiruko nta kibazo kinda rwose ahubwo sinzi bashaka uburyo babihuza huza urubyiruko dufite ikibazo cyo gutinya inda cyane kurusha uko dutinya indwara n'ingaruka ziri buze kuva mu zindi mu mibonano mpuzabitsina ubwo urabyumva gute ko urubyiruko twaba dukomeje gutinya gutwita tukirengagiza cya twakoze kandi rega iyo ukoze icyaha uba uri capable yo kugufokasinga yo kurwana n'ingaruka zabyo ariko Christe uri kwibuka yuko nakubwiye hano ntabwo turi mu ijuru turi mu isi turi mu isi umwana w'umukobwa yego ndagiye mfashwe ku ngufu n'umuntu w'umugabo uri kumva aranyagiye apana gufata ku ngufu oya nengiye kubanza kukubwira impamvu y'ibyo bintu byose bazanyeho uri kumva nta ujye ubona hano ku centre de sante hari icyumba cy'urubyiruko buri rya systeme cyangwa rya programme bazanye bano babyeyi nuko babonaga ko hari ibibazo byinshi idashobora gukora sex mbishaka ngiye ubwanjye nabipanze n'umuntu runaka nkambwanye twebwe ndikumva iki gihe ari cyo kigeze cyuko twakora sex sibyo ariko hari n'ikindi gihe nshobora kubikora nanjye ubwanjye bingwiririye ntabiramukanye ari ibintu bije aho ngaho gutyo gusa muri ako kanya sibyo rero niyo mpamvu agenda ashyiraho izi systeme zose ukajya ari kuri centre de sante ugasanga aho icyumba cy'urubyiruko aho umukobwa runaka cyangwa umuhungu runaka ashobora gusanga aho umuganga akamubwira ati ngiye nagize iyi kesi mumfashe uri kumva mfashe iki uri kumva kuko impamvu babishyize ni uko bazi ko ntabwo turi mu ijuru iyi si turimo harimo abantu bifitiye imitima igiye itandukanye sibyo so niyo mpamvu rero mu gihe n'ubundi wateshutse ukabona ko ngombwa n'ubundi byabaye ariko kugira twirinde izindi ngaruka za nyuma uri kumva niyo wafashwe ku ngufu hariya kuyisanga one stop center baragenda ikintu cya mbere baguhezega ibinini bikurinda gusama iyo uri umwana w'umukobwa ariko bakaguheza n'ikindi n'ibindi binini ugomba kunywa bikurinda HIV AIDS sibyo mu gihe bakiri muri iryo perereza ryose ni iki ntabwo bakujugunya aho ngaho gutyo gusa ahubwo barakwitaho bakavuga ati byanga kuko bazi ko n'ubundi turi mu isi kandi turi abantu sibyo nisaba n'umuntu n'abantu bazi kwinjira muri mayindi z'abandi akaza akakuyobya atari ngombwa ngo agufata gutere jidari ngo akusambanye akakuyobya akakumvisha utuntu kandi twari dushukika vuba especially abakobwa rero nabwo uri mukuru n'abagore bafite ingonya mbabona babashutse da bakabashuka umugabo akagukura mu rugo rwakagutesha umutwe ukajugunya umugabo n'abana so rero niyo mpamvu ibyo byose babishyizeho izo gahunda zose kugira ngo tugende basi turi ako twagabanya byibuze ibibazo hejuru y'igikomere umwana w'umukobwa yagize kuba yarafashwe ku ngufu basi ntiyongereho n'umwana byibuze bamufashe iyo nda ntayisame yakongera agasubira mu ishuri nk'abandi ku gihe bikarangira kandi n'ubundi akongera akiyubaka birumvikana muri kese y'umuntu nyine wafashwe ku ngufu yego none kese y'ukuntu nshobora kuhita mvuga ngo cyagiye next week twarabikoze yego ni mu kinini ubu ngubu nabonye period nshaka nakongera singire limit urabyumva gute ko ibyo binini bishobora kuba byaraje pe bigakemura ikibazo kuri abo bafite ikibazo cyangwa ku muntu waguye mu kosa ariko hari nabo biri kubwira noneho noneho bikurura abona ko birashoboka ko yanda utayisamo urumva bo biba bitari kutwicira urubyiruko mbese ubundi ikibazo je nibaza ni iki esike gusambana n'umuntu hari umuntu uba ukoreye icyaha uwo muntu mubikoze mwumvikanye kandi ari byo yari ari kuvuga hariho mubikora mwavugaye hari n'uko uyobya muri mayinda akagucanga uwo mwavuganye akakwizeza ibintu bizaza ariko nyine tageti afite niko uri buze kumuha mukaryamana nyine muri iryo joro ariko nta n'ikintu ne kuryamana bitwaye iki ni ugushimishanya mwese ma ni ugushimishanya kubera iki nyine urumva dukurikije amategeko ahari nibyo navuze no muri sosiyete yego ibyo bintu ntabwo tubyumva nyine ntabwo none se kuki tutagenda hariya ngo tubyire atatubwe ngo ushaka ngo ngiye mvuye gusambana oya ni kubera ko nta mateka nta cyubahiro bitanga izo value tugomba kuzigumana kugeza dushatse yego ariko si ngombwa ushaka gutesha agaciro wakite ni ukuvuga ngo none niba mbikoze mu buhanga nkajya muri guest house ngewe n'umuntu runaka tukabikora ngo njya nkitahira n'umwe nkomeza nitwa umukobwa nta kimenyetso kiba kindi yuko nabikoze
Ntacyo ariko ejo bundi nushaka se. Nicyo gese azabije umugabo wangiye se icyambere cyo cyangwa ngo ngari system bakoga. Nabamare ne ngo gushaka nyine utari subye ngo bino bisigaye ubushake bwa. Eh byagenze bite? Ngo hari abamare ne batari gushakira umuti. Eh ugasubira ukora umeze umutesha. Ukora umeze. Oya ibyo byo byo n'ikinyoma. N'ikinyoma kuko. Wenda nagariki simbizi wenda na wamenya niba haraje imiti niba haraje imiti wa mwana yongera amabuno. Akaza imiti tugabanyiriza inda tukaba ba mesi akaza imiti haraje imiti myinshi wa mwana kuki batasha. Akaza n'ibinini nko nkahita ntukura. Ugatukura wa mwana kuki batakora wa mwana ibinini. Bituma usubirana ubusugi. Ubuhanga siyansi kugenda itera imbere umunsi ku wundi. Ariko reka manze nihanganisha abantu bumva ibiganiro byacu bakabyumva ari abarundi. Kumva ijambo ngo ikibuno. Ngo ukanywa imiti ngo ibongerera amabuno. Barengeje ijambo rivuze mu kirundi aba ari nk'amahano. Muraza tubwiye dushatse kuvuga iki mu kirundi. Ibyo byo nibyo ni ukuvuga ngo abumva ikirundi. Mfise abaja babagutse. Ibisusu. Amavuta yongerera ibisusu. Ndayagura akaba n'ufata amavuta yo kujya amugira iboga. Bonsa nk'abahungu bano baba bashaka kungana nk'abaje ariko bari abahungu bowe. Uciye ariko da buri muntu wese niwe ukakunda. Kandi ngo abakobwa. Kadakira ubwo se umuntu ungana kuriya wagira ngo ni bonsa ryo mu kabari. None se ziriya da izo ziri mu kazi. Oya dawuriye twereka nitwe twishakire Kristo ibizaye twicira. Hari igihe washaka igihe umuntu ungaragara akazakwereza mu rushyida ukabarane. Nawe kuko iba yanshase nkajya kwiyongeresha ikibuno. Dore ni ikibuno wavuga ngo niyongereshe ibitu. Umutipe ngo ikibuno kizamutwara iki? Uwafite nyashi nini. Ibimubari. Hari utuntu. Ni ukuvuga ngo ko abakobwa mufata utuntu twinshi mukikora mu maso jisitema kugira ngo nyine mugakora make up. None biriya twebwe bibaza ngo babimaze iki? Ahubwo ni ukugira ngo mugaragare neza. Rero nayo mabuno baba bari kuvuga ni ukugira ngo byibuze nyine musohokanye agufashe nk'akaboko avuge itahani sawa. Ibisusu rwose biri ibisusu. Make up twavuga ko hari akantu yongera ku bwiza bw'umukobwa. Amabuno yongereye. Uya none reka nkubaze reka mbabaze ubwo mwese mufise n'amataye meza ubu nta mukomwe muravuga ati ngo kariyaga basi wenda ukavuga ati kariyaga ko katagira n'amabuno buriya muntu nibiki aba ari mubiki cyangwa ibaze hari abakobwa nigeze kumva barimo barashwana bariko bapfa umutipe none akavuga ngo kariyaga ko ngo katagira n'amabuno ngo ni kakundwa. Bivuze koko namwe kumva ko umukobwa afite amabuno cyane. Hari ibintu generasiyo zacu twagiye dusetinga tukumva ko ari byiza kandi wabigenzura neza ukabona nta n'ikintu bimaze. Gute. Nyine nk'ubu ngubu nanjye iyo mbonye umukobwa ufite ikibuno uteye neza ndavuga mwiza nyine physical appearance ye nyine igaragara neza uko yambaye nyine ubona biri ku macinga. Ariko umbwiye exactly ubwiza kuko hari umukobwa utari mwiza ngo uriya mukobwa ntabwo ari mwiza we ngo ntabwo ari mwiza ariko uzi ikibuno afite ukakibona ubwo bwiza nakukabubonera cya kibuno kirabuhisha kirabukaho. Ariko umuntu aramutse akubwiye ngo icyo kibuno uri kuvuga ngo afite kimazi ntago nyine ntago twabibona niko generasiyo yacu ari byo yasetinze nyibyo ndetse ni nk'uko natwe dukunda abatipe b'amabogare. Ariko bamwe ngo kuko ukunda abatipe b'amabogare ubogare bumazi ushobora kuvuga uti oya ushobora kuvuga uti turi kumwe n'umutipe w'ibogare nitugera ahantu azongwanira baramba mu bisheke ubugabo si ubutumbi siramwe mukanuvuze twumve ubugabo si ubutumbi ntabwo si kakazu gato ariko karya ubwatsi ntabwo ntabwo ariko ari abatipe bagufiya bagenda amahane kuko biriya bibonze birebire bingana nk'ibiti byo mu ishyamba. Agatipe kagufi gashobora kurwana nawe kakamugigiye ariko reka na Dawidi yishe Goliyati. Ibyamari cya Goliyati si cyari ikirusiya oya Dawidi ko zari izindi mbaraga z'Imana. Oya no mu buzima busanzwe bibaho ni ukuri. Oya ariko reka tuvugishe ukuri hari umuntu nawe uvuga ati ukamubona wenda ivyo vy'ibisusu iki ukamona ukavuga ati cyakora uyu muntu kabisa manye agaragara bien agaragara neza kandi ivyo rero ni navyo bibigira gute bibashuka kuko umukobwa ashobora kuvuga ati
Jeff sikibuno ngomba kukirira ngomba gucuruza kuko ngaragara neza. Kibuno zikibuno zaragicuruza. Ari soko yakibuno. Uretse ko nubundi twamunga ni tuvuga ibintu dusubira ibindi. Twamunga uretse ko ibyo twishizemo nyine ngo umukobwa mwiza ngo abagomba ko afite ibi nibi. Nubundi urumese hari abantu batanakunda nabo mabuno. Hari amabo tipe benshi badakunda nyine n'ibyo bitaye nyine ngo by'amabuno ibintu mbese bituma buri munsi agenda hindukira hindukira hari abantu batabikunda kandi yewe kuri ngewe ariko rero hari abatabikunda ari abantu erega mu bantu hari abantu batigirira icyizere nanone ngo rero nyiragira ikibuno bazamunwa ariko atifite icyizere turabaramukije turabasura ariko reka mbabaze n'abagabo bameze reka mwemeto amba nubuze ku kintu batigira icyizere hakaba n'umugabo uhora atuma umugore abyara buri mwaka ati nakomeza afite impinja nyinshi aza buri mwanya wo kwiyitaho kuko yitayeho abandi bagabo bamutwara n'umuntu nawe abafite amanyira akantu kawe ariko urumva ko bya bintu bitari mu bakobwa gusa kuko niba umugabo arinda avuga ati umugore wanjye bashobora kumuntwara kandi yaramushatse aranamukunda babanda none ni gute abajene batoye bo batoja gusambana kandi umva no mu bantu bakuru byagezeyo ega bakuru regwa uwariye ariya ahora yagira ahora none se umusatsi ukimera ntanu ushima umwogosha umusatsi ukimera Jesus bivuze iki rero uwo mugari udusobanurire bivuze iki reka twifate oya bivuke uko rega siwe wawuciye ni kinyarwanda ariko bishatse kuvuga nyine nkuko wari ubivuze izo muri ino minsi nyine haje sinzi niba navuga ngo ikigero cy'ubusambanyi cyariyongereye cyane habe mu bakuru habe mu batoya nkuko wavuga ngo inyana ni ya mweru n'ubundi ibyo ndabona mukuru wanjye washatse mbere mu myaka itanu ishize nawe birirwa bamwirukaho ubundi ni gute ngewe w'umukobwa ukiri mu rugo ubundi ngewe bitazanya affect ntabwo byabura rero bishatse kuvuga ubusambanyi buri hose ahubwo wenda sinzi niba navuga ngo kwigisha ni uguhozaho nyine ubwo ni uguhozaho barahozaho gute rero baratuzaniye biya binini wari uri kuvuga mu kanya kuko nanone batabizanye nanone igihugu cyacu nta terambere twabona abantu bazajya bahora babyaye kandi urareba nk'ubu ngubu nasigaye abyara nka gutyo wenda tuvuge urugero nk'abamama wenda niba akoresha biriya binini ugasanga byibuze ntago uyu n'umwaka byaye n'ukurike ntabyaye uko biri hari umusaruro bari gutanga none se niba ari nk'umuganga azatangira gukira kiruhuko cy'ababyeyi yabyaye amezi atandatu ashyire ngo ari konsa kiri mu rugo rero nta musaruro bari guhereza igihugu kandi dusanga kwa muganga abaganga bawe bake kuko wenda harimo nk'abagore batanu bose bari mu kiruhuko babyaye ugasanga arahavuye aje akoze nk'amezi bangahe ahise atwite indi aratwite mbese byabangamye none buriya kugabanya imbyaro cyangwa gukoresha biriya binini si ukwiko kwikunda kwikunda gute subu ni ukuvuga ngo wenda reka dufate nk'uko bakora ukunda ubuzima bwawe ukunda ubuzima bwa ruhuka nk'ubw'uwundi kuko biriya bizina pirito biriya binini iyo ubikoresheje jisipoze ko wamaze gusambana si byo kandi uratekereza ko uba wasamye inda cyangwa ntiwanayisamye ariko ugiye kubikoresha kugira ngo ntusame kuvuga ngo niba ugiye kwanga gusama hari umwana yari buvuke uwo mwana uranse ko avuka ye si byo none ntiwumva ko ari ukwikunda ukavuga ngo reka njyewe nyine reka nkubwire uzi si ngo ubinywaye ntanga ngo abone intangore byahuye none hari amasaha bisaba ntabwo ako kanya kuryamanye n'umuntu ariko intanga zihita ziruka ngo zihure n'intanga ngore abasayantifika bo barabyumva neza cyane intanga z'umugabo zimara iminsi itatu yose zikiri guswiminga cyangwa zikiri koga kugira ngo zigere ku ntanga ngore igihe tucyumvikaneho neza rero iyo minsi itatu nibwo ubifata iyo minsi itatu itaragushirira uri kumva rero wica intanga ntabwo wica umuntu none rega mukamuri kigo umwana noneho wasaza waramuteguriye nose wabwira ngo aze murarare hamwe mu muferege no kugira ngo aze waramuteguriye urumukiza ari oya rega none kubera ko ujya kubikora kandi utamuteguriye oya ntabwo twababwiye ngo bishobora kugutungura hari igihe ushobora kuba utaramukanye uganda ugashiduka byabaye batagufashe ku ngufu reka turi abantu cyane none se rega gufata ku ngufu rega imibiri irakora ntukire ko utari normali yego tuba tugomba kwifata ariko ibintu bireba nari n'izuba riri hano turi muri sama uzi ubushyuhe abantu ariko baba bafite tuvuga ngo kwirekura ku bajene biremewe ntabwo tuvuze ko sama yageze aribwo abantu birekura kuko no mu zindi sezo nabwo byaba ahubwo icyo twashaka kuvuga nyine imibiri yacu irakora
kubwira akora. Uretse ko nyuma y'ibyo byose n'ubundi bari gutanga inama z'uko abantu bakagombye kwirinda, bahera ku nama nzi zivuga ngo kwirinda. Ibyo byose rero bivuga ko bati bibaye byiza wakwirinda. Bibaye byiza wakwirinda. Yego. Kristo birangiye wemeye? Birangiye nemeye, ariko nyine nemeye ku babantu kuri wa muntu uzagifata kubera ko byabaye kuri accident. Nyine wende imibiri yakoze ndemeye kuri itagiye bagufasha ku ngufu ibintu nk'ibi. Ariko ntago biriya binini byaje kugira ngo bika uzwagira ngo byakarungurikiye urubyiruko ubusambanyi kugira ngo wenda bibirinde. Usanga ahita avuga ati ngenda nywa kiriya kinini wane yego birangira ejo nzasubireho cyangwa ejo bundi. Rero ibyo ngibyo ubundi baranabyigisha abantu babyigisha, bo baravuga ngo nta nubwo ari byiza kubikoresha buri gihe. Ugomba kubikoresha mu gihe cya gihe wabikoze bigutunguye ntubigire akamenyero. Kuko nanone imibiri yacu rega hari imiti ukomeza ugenda unywa imibiri abasirikare mu mubiri bakayimenyera. Yero iyo bayimenyeye biba binandi usanga ngo kunanywa ibinini se ngo nka samu. Nuko ujya bikoresheje igihe kinini umubiri uragenda wa absorbing ibyo bintu urayimenya rero. Tugana ku musozi w'ikiganiro Letitia. Ajya ni Letitia. Yego. Niki bubwira abakunzi ba Royal TV show? Icyo nababwira cyo wenda kuri no topic twe turi kuvugaho. Yego. Zanga yikunda nk'urubyiruko nyine twe Rwanda rw'ejo hazaza. So twagombye kuba twumvira wa mungani inama z'abakuru. Wa mungani ibyo byose byadushiriwe ariko ni uburyo bwa nyuma cyareka mvuge ni last choice cyangwa option ya nyuma nyine. Cyagiye igihe byananiranye nyine ubwo twagombye kuba tubikora. Dufata iyo miti cyangwa dukoresha ubundi buryo bwa ari bwo bwose ariko inama nziza ya mbere ni ukwirinda. Yego. Kristo akajambo ka nyuma. Ry'akajambo ka nyuma ni kamwe gusa. Ni ijambo riba ririmo ibintu byinshi ku muntu w'umuhanga uzi no kwitekereza wajya agendera ku jambo ngo kwirinda biruta kwivuza. Murakoze cyane, reka ndabashimire. Hanyuma shimira n'umuntu yakurikiye iki kiganiro kuva gitanguye kugera hano kigeze. Nimwabikunda abakunzi ba Royal TV show, tuzobagarukanira uno mukobwa, bizova kuri mwebwe. Reka tugushimire. Murakoze cyane Kristo, nawe wakoze. Murakoze.